Nta muntu ushobora kundongorera umukobwa ameze nka biriya bisore mbonye mu muhanda. Ndashaka kuzafata aka gasore k'akabwa kanteretera umukobwa wawe, nkahita nkafunisha, nkakamena impyiko, kugira ngo bamenye ko ngewe ndi murokore. Abasore bigize utuntu tw'utubwa, bigize isekurume z'impeshyi. Reba nka kiriya bikoto cyambaye n'ibishumi, ikote biri. Salamu alaikum wa alaikum. Babonera ko kwinjegera gusa. Ye baba we, yewe, ukuntu byigize ntibihomora biri aho ngaho, ubu wasaga bigiye kura umukobwa. No be juju be that. Waci noneho si ingendo wari uhagaze wa kintu izi waya igiye heza? Mbabarira waci, iby'ingendo byihore. Si ukuntu papa Gasa turebye nakubona n'umukobwa we. Urakora mva ko nigengesha. Mwebwe ntabwo mukwiriye kuba muri sosiyete nyarwanda, mukwiriye guhamagarizwa RIB ikazi ikabajyana. Reka nigendere ha. Shaye by'abasaza ujya ubivaho. Ahubwo ibyo ngibyo reka tubivemo, tujye kwirebera nyiri hoho, twitangire weekend neza wa kintu. Ino nshinzi ko itari kunyitabira, kubona tuhagera saa moya. Hano ase gasa wagiye ugira gahunda man, bari kumpamagara ngo turi kubicira gahunda, uri kubona tubageraho saa. OK, ngaho banguka nsanga kuri ka kayira ko hepfo yo mu rugo, duhite tugenda. Bimeze bite se? Sha bimeze neza, ariko noneho ukuntu mbona wambaye urakeye sha. Noneho izi nkoko turazirya uno munsi zimfashe, ariko shushu umusaza uri hariya none araza kumwica. Reba noneho akawufi ka hano katari kuzana izi rezo zishaka kumbuza aha zakunze sha. Reka njye YouTube, reka nandikemo Gasoro Comedy sha, ugahita ukora search kaba sha. Inka dore na cyatsuna sha by'amahinga, dore murokore. Ahubwo reka mpite nkora subscribe, nkore no ku nzogera, njye mbona ibihangano byabo bishyashya. Zirangigira ubundi ko zo zitari kubanguka, gahunda dufitanye turazirayibagiwe. Mu biro, mu modokari, niba ushaka amafaranga, work hard, party home, party. Aha ndareba ingegera zije ziri kugenda, ni izihe? Ni iz'ibimuga, ni iz'ibicuma? Wigeze yiyahura iwanyu bariyahura? I never make I never. You supposed to be a dinner man, serving dinner to the students in the secondary school. It was at this moment that he Fase mayici mwatinze, dore tubahamagare tumaze tumenye ngo wabaye bageze he. Bikore vuba vuba wakiro. Urashize none. Mugeze he? Tugeze hano muri ka kayira kamanuka kajya kwa Murokore. Aho natwe reka dutambike hafi aho, ruguru yo kwa Murokore. Sawa. Twikarabe. Silent, Razor, Panda Beats. Yishe umuntu imbwa, aramuhamba imbwa, yewe nkunda imbwa. Mwana, ibikorwa byo kwinjiza ngo utazidasanga umvira umujama. Ubwo si nk'uko umuntu yajya kurya irenze Gasaro niyihe wakira? Chéri, tugire tugende man, ndi kumva biri no kwanga, inzara imeze nabi. Chéri, ushaka kurya nk'inkoko? Njye nabarambuye bro, njye mubwire nigendere maze basigane njye mwenyine. Aro Muroko, uri he? Ufite amakuru ashyushye? Ufitiye amakuru gusa nayo makuru ugiye kumbwira mwana? Ntabwo wabimbwira. Umukobwa wanjye mu muhanda ngo ari gusomana? Ye baba we, ndamwica noneho pe. Ntabwo nabyemera, kuko yewe ntabwo naba narabyaye umukobwa yakigira igihomora akirirwa asomana mu muhanda. Ntabwo ndi bubyemere. Umva, ari kumwe n'ibihungu bibiri by'ibirara byananiranye mu mudugudu. Ni za mbobo ebyiri nciyeho hariya hepfo, nizo zigiye kudetera abakobwa. Ndaziyica izo mbobo. Ntabwo ngenda ushaka n'umukobwa wanjye, niko bimeze. Reka nze nkwereke. Urakoze kumpa information. Reka ngere mu rugo zana amazi, ubundi nze nkwereke manganye n'izo ngendo. Sawa, reka ngende, ndaje nkwereke. Yes, wumva se? Banguka, banguka, wemba banguka, urashyushye. How are you? Mbere y'amazi cyo kwahambirwa nabivunagura, ariko bimeze. Cucu genere nyiyama. Urashize none. Ngiye kumushoreza. Mbere igihe nahereye nkwiyama n'abasore, ubu ngubu twagiye, ngiye kugushyira hehe? Reka mbwire, muze we. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni.